tugiye mu karere ka Gasabo hari umusore ngo watemye abantu bane mu buryo butunguranye ngo ni umusore w'imyaka 19 y'amavuko mu kagari ka Kibenga mu murenge wa Ndera akarere ka Gasabo yatawe muri yombi azara gutema abantu bane ku mugoroba wo kuwa kabiri tariki 23 Nyakanga 2019 nibwo uyu musore yakoze aya marorerwa yo gutema aba bantu bahita bajya kuvurirwa kigo nderabuzima cya Rubungo. Umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Umutesi Marie Goretti yabwiye ikinyamakuru dukesha inkuru ko uyu musore yamaze gutabwa muri yombi. Yagize ati kugeza ubu ntibiramenyekana niba yabitewe n'ibiyobyabwenge cyangwa hari ikindi kibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, ariko aho afungiye tubona nta kibazo afite. Yakomeje agira ati yabonaga uje wese agatema, umwe yari aje iwabo aramutema atangiye gutaka undi wo ku ruhande, mbese navuga nk'uwagendaga aje aratema nawe, noneho abakurikira mu muhanda atema abantu babiri, abakurikira mu muhanda atema abandi babiri bahuye. Yongeyeho ko uyu musore uyu awufungiye kuri station ya polisi ya Ndera kandi ko iperereza ryatangiye kugira ngo hamenyekane icyamuteye gutema abo bantu. Gusa yasoje avuga ko amakuru afite ari uko uyu musore ubu asigaye usigaye wibanira na nyina mbere akibana na se yari amaze kufite ihungabana. Urabona ko ku rundi ruhande nanone twongeye kumva inkuru zirebana n'aba bantu, ukibaza uti kuri uyu munsi yaba ari inzego, ntabwo buri gihe tuzajya dutunga agatoki inzego z'ubuyobozi, ariko kandi n'abaturage mu gihe babonye umuntu ufite imyitwarire nk'iyi ngiyi kandi amaze igihe, kuki hatabaho ikirebana no gukumira? Gukumira ni ikintu cyanjye tukunda kukigarukaho, usibye gukumira no gutabara, gutabarira igihe no gutanga amakuru. No gutanga amakuru. Ikindi buriya iyo ubonye abantu bari mu kaga aho ntubatabare ukigira ntibindebe, uruzi ko amategeko aguhana cyane. Amategeko ubundi araguhana. Niba umuntu yafashe umuntu agatema, ushobora kwirukanka ariko unatabaza cyangwa abandi mugacunga ukuntu mwamufata. Ntabwo bivuga ngo murategereza abashinzwe umutekano aribo baze bamufate, abapolisi cyangwa abadaso cyangwa abasirikare. Bivuze ngo na kwa kundi ushobora kuburyamye iwawe ukumva kanaka muturanye avugije induru nka nijoro, wenda ibisambo biramuteye mu ijoro baje gukubita nuzo, wo kiryamirwa sinzira. Umenye ko niba ajya gutanga ikirego nawe bazakubwira, bazagufata bavuge ko utatabaye. Kuki utatabaye? Ariko nanone hari urundi ruhande, nanone nanorwo ruteye impungenge, warugarutse kurebana n'abaturanyi, ariko buriya n'abantu gutabarana cyane cyane nk'impanuka zabereye mu muhanda, abantu basigaye babitinya kubera ko inzego zishaka gukora iperereza kugira ngo barebe icyateye icyo kibazo, abo bantu nabo bafata umwanya munini bari kumwe n'izo nzego, ugasanga hari gutabarana ariko bafashe undi isura. Kuba inzego zishinzwe gukora iperereza ngo zimenye icyateye ibintu bagumarana amasaha bakakubaza nta kintu byaba bitwaye, kuko wagombye kugira uwo mutima nawe wo gutabara. Ubwo buzima buri mu kaga umenye ko nawe ejo bwakubaho cyangwa bukaba ku wawe, ku mwana wawe cyangwa ku mugore wawe. Ibyo rero ntago abantu bagombye kubyitwaza, ariko ntekereza ko wenda birahari, ariko ntago byagombye kuba ikibazo gikomeye cyane. Tujye kuri iyi nkuru ivuga ko bamwe mu baturage ngo ntibemeranya n'imyumvire ya bamwe yuko ikibazo cyo kutabyara kiba kiri ku mugore cyangwa ku mugabo gusa ariko ntibabivugaho rumwe icyakorwa kugira ngo ababuze urubyaro barubone. Ibi ni bitangazwa n'abantu inzobere mu by'ubuzima by'umwihariko ku buzima bw'imyororokere, bagaragaza ko abantu bafite ibibazo byo kutabyara nta yindi nzira itari iyo kwegera abaganga. Ese abantu batabyara bashobora kuvurwa bagakira? Vete Umutesi yabikurikiranye. Kuba hari abashyira igitutu ku bamaze gushakana bagejeje igihe kitaragera ku mwaka babana nk'umugabo n'umugore bakabumvisha ko babuze urubyaro nta shingiro bifite, nk'uko abakurikiranira hafi by'ubuzima babivuga. Dr. Ntirushwa David, umuganga mu bitaro bya kaminuza CHUK by'umwihariko wita ku babyeyi, avuga ko ari imyumvire itari yo. Kuko hari igihe abantu usanga bari kumwe babana nyuma y'amezi abiri, nyuma y'amezi atatu bakaba bari biteguye ko bahita basama. Ariko mu by'ukuri ntabwo twebwe umuntu aje amaze amezi abiri cyangwa amezi atatu tubavuga ko afite ikibazo ngo dutangire no kumuvura, byibura hagomba kuba hashize umwaka.
umugore n'umugabo babana babonana kandi mu byukuri babonana uburyo bashobora kuba basama. Ni ukuvuga ngo nta buryo bundi bwo kwirinda bakoresha babonana nk'abashaka kuba basama. Icyo gihe bikaba bibaho byibura buri cyumweru inshuro zitari nke, byibura inshuro zigera muri eshatu. Iyo rero hashize igihe cy'umwaka wose umugore n'umugabo babana babonana uburyo butari proteje cyangwa se batirinze ubundi buryo gusama bitarakunze, nibwo dutangira gutekereza yuko habayeho gutinda gusama, tukatangira no kuvuga ko umuntu afite ikibazo cya infertility. None icyo gihe ya couple tugatangira kuyikurikirana. Icyo gihe nibwo dutangira kuvuga ngo ni iki twakora kugira ngo tubafashe. Bamwe mu baturage baganiriye n'itangazamakuru rya Flash bavuga ko abashakanye iyo bamaze kubura urubyaro akenshi umugabo ashyira amakosa ku mugore we ko ari utabyara, hakazamo n'amakimbirane. Ngo basanga badakwiye kwitana ba mwana ku wabaye ingumba kuko batekereza ko ikibazo kiba atari icy'umuntu umwe gusa. Buri muntu wese afite kutabyara, nk'umugabo ntabyare cyangwa n'umugore ntabyare, n'umugabo nawe ntabyara, n'umugore nawe ntabyare, kandi bose ni kimwe. Nyine hariho abihanganirana, hakabaho n'abatihanganirana, umwe agacuka undi agacuka. Dr. Ntirushwamaboko David avuga ko abantu batagakwiye kwitana ba mwana ufite ikibazo, ahubwo bagakwiye kwihutira kujya kwa muganga kugira ngo basuzume ugifite, cyane ko haba ari n'amahirwe yuko gikemuka bakabona urubyaro. Hari izo tuvuga yuko ziva ku mama nyine ku mudamu, hari n'izishobora kuva ku mugabo. Bivuga yuko mu by'ukuri cya kibazo wari unambwiye mbwira ngo rimwe na rimwe bahita bibwira ngo ni umugore udasama, ntabwo ari byo, kuko bishobora kuba ari ikibazo cy'umugabo cyangwa se bishobora kuba ari ikibazo cy'umugore. Tugerageje no kubishyira mu mibare, usanga nka 40% ari ikibazo cy'umugore, 20% ikibazo cy'umugabo. Iyo turimo turagenda dushakisha mu by'ukuri impamvu, ni ukuvuga ngo wa mwaka washize twatangiye kubasuzuma, iyo turi gushaka impamvu hari igihe dusanga 40% ari ku mugore cyangwa se 40% ari ku mugabo, ariko hari n'ahandi hagera ku 10 hagati 10-20% dushobora kutabona impamvu. Rimwe na rimwe twanategereza tukazajya kubona tukabona noneho gusama birakunze. Rero mu by'ukuri impamvu ni izo ngizo z'ingenzi, yenda ntabwo nzi niba ndi buzinjiremo cyane. Uyu muganga muri CHUK by'umwihariko ku babyeyi avuga ko igituma iki kibazo cyo kubura urubyaro gikomera ahanini ari uko abafite iki kibazo batagana abaganga hakiri kare. Arajya inama yo kugana kwa muganga kuko ngo niyo haba hari ikibazo gituma hatabaho gusama, hari igihe kivurwa kandi urubyaro rukaboneka. Nuko rimwe na rimwe nuko tubona baracitse intege, ugasanga mu gucika intege ntibaje kwivuza bakanatinda, noneho muri uko gutinda ugasanga nibwo biteye ikibazo cyane. Icyo tubabwira rero cyane ahubwo ni ukugera kwa muganga, kuko zimwe muri izo mpamvu nyinshi usanga zivurwa. Ni ukuvuga niba ari wa mubyeyi ufite nk'ikibazo cyo kutagira yenda buri kwezi, niba buri kwezi yenda ntajya mu mihango, mu kutajya mu mihango akenshi binavuga yuko, niba atajya mu mihango neza binavuga yuko mu by'ukuri ya ntanga y'umugore itaboneka kugira ngo ibe yahura n'iyo mugabo bashobora gutanga umwana. Ahongaho hari uburyo bashobora gufashwa kugira ngo bibe byakunda. Ni ukuvuga noneho hari n'ibindi bibazo bindi twagiye tuvuga, hari uburyo bwinshi bya bibazo, impamvu iyo twamaze gushakisha impamvu tukayibona, akenshi usanga umuntu ashobora kuvurwa akaba yanakira, cyangwa se rimwe na rimwe hari n'igihe usanga nta n'ikibazo gihari ahubwo bakeneye kugirwa inama. Rimwe na rimwe ugasanga baraje nta kibazo na kimwe, byose mwabirebye usanga nta kibazo na kimwe, ariko mubagiriye inama, mubabwiye kumenya ese ni ryari bajya baba bari mu gihe cyo kuba bakororoka, n'iki twabafasha. Rimwe na rimwe bafashwa bikaba byagenda neza. Icyo rero tubagiraho inama kenshi ni ukuba baza hakiri kare, kuko imyaka uko igenda yiyongera ijya imbere, nabyo yenda hari ntabwo nigeze nkivuga kimwe mu mpamvu, ni ukuvuga ngo murabizi neza ko iyo umuntu mu buzima bw'umuntu abaho agakora imyaka uko igenda yiyongera, hari n'igihe ageraho ngaho akazarikiraho no kuzajya mu mihango, tuvugaho n'umubyeyi akagera mu gihe cya menopause. Buri muntu ageze mu gihe cya menopause ni ukuvuga ngo gusama ntabwo biba bishoboka, kuko abatakijya no mu mihango nta na ya ntanga y'umudamu bafite. Niyo mpamvu rero niyo abantu bafite icyo kibazo tubasaba kuza hakiri kare, kuko imyaka igenda yiyongera niko amahirwe agenda agabanuka, niyo yaba nta kindi kibazo bafite. Ubwo rero mu by'ukuri kwa muganga iyo yahageze arafashwa akabwira icyambere kiba gikeneye gukorwa ni ukwigishwa no kumenya impamvu, noneho yamara kumenya impamvu akabwirwa uburyo bwo kwivura. Ubugumba bushobora guterwa n'impamvu nyinshi zirimo iz'ubumuga umuntu avukana, indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina nka mburugu n'imitezi, kuba umukobwa yakurirwamo inda nabi n'abantu batabyigiye kubera gukoresha ibikoresho bitabugenewe, abakoresha ibiyobyabwenge nabo ngo bishobora kwangiza intanga, hakiyongeraho no gukoresha ibisindisha birenze urugero. Abahanga kandi bagaragaza ko 90% by'ibibazo biteza ubugumba bivurwa bigakira. Yvette Umutesi, Flash TV. Urumva icyizere cy'uko umuntu w'ingumba ashobora gukira kirahari. 90% baravurwa bagakira. Kandi banabonye ko mu nkuru batubwiye ko ikipimo cyo hejuru cyane kibishobora gutera impamvu yo kutabyara
biri ku ruhande rw'abagabo bitandukanye nibyo nanubu tukibona muri societe yacu nyarwanda yabavuze ku mpande zombi bavuze ariko ku mirongo ine ku ijana ku ruhande rw'abagore mirongo ine ku ijana ku ruhande rw'abagabo ahubwo iyo makumyabiri ku ijana ijya he iyo makumyabiri ngo ni hagati no hagati ariko kandi dutunga agatoki abagabo akenshi usanga ari bo abagabo bagira imyumvire bumva ko ari bo bagira imyumvire abenshi witse bavuga ngo nta mugabo utabyara usanga banabona hariya rwose urabona na n'uyu munsi rwose hari abafite imyumvire kandi biba ku mpande zombi sose yaba ari umugore yaba ari umugabo hari igihe ashobora kuba atabyara cyangwa afite icyo kibazo cy'ubugumba urumva rero ni impamvu zo ku uyu munsi zo kubwira abagabo nyamuneka igisubizo ntabwo ari ukugirana amakimbirane mu muryango by'umwihariko w'abashakanye bahorana amakimbirane bikagaruka cyane ku mugabo we uhora uvuga uti wa mugore we ntabwo ubyara ngewe ndabyara nyamuneka ubwo nk'uko inkuru yabitubwiraga rero ni ukugana muganga kandi wabonye ko bishobora kuvurwa igihe habayeho kujijuka mukagana cyangwa se abantu bakagana abafite ubumenyi bwisumbuye ku birebana n'imyororokere hanyuma bakabavura.